inshuti bavandimwe bakurikirana ku ijuru ntirikorerwa uyu munsi nk'uko mutubona muri studio zacu tubafitiye umutumirwa ugiye kuduhamya ukuntu yakiriye umwana w'umukiza tubwira amazina yawe. Njyewe nitwa Mutesi Aline, nkaba ndi umukiranutsi umuziranenge biheshejwe no kwizera amaraso ya Yesu Kristo, atari njyewe ubwanjye ahubwo mfite gukiranuka kw'Imana. Rero uko gukiranuka kw'Imana niko nje kubahamiriza, kuko ntago navutse ndi umukiranutsi, navutse ndi umunyabyaha wo kurimbuka nk'abandi bose, kuko naje gusobanukirwa yuko kuba umunyabyaha atari uko nakoze icyaha ako kanya, ahubwo ko no kuva mu ivuko ryanjye nari umunyabyaha, kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ko uko umwe yakoze icyaha ari we Adamu byahesheje abantu bose kuba abanyabyaha, ari nako umwe ari we Yesu Kristo yakoze icyo gukiranuka bihindukira abamwizera bose kuba abakiranutsi. Rero ibyo kugira ngo mbibe nibyo nje guhamiriza, ndagira mbanze mbasangiza urugendo rw'uko nari ndi imbere haraba umukiranutsi nuko uyu munsi ndi umukiranutsi. Rero nge naravutse mvukira mu idini rya Katolike, ababyeyi banjye bari barasezeraniye mu idini rya Katolike, bambatiza ngo ndi umwana muto cyane, ntabyo nari nzi, nakuze nisanga ngo narabatijwe mu idini rya Katolike. Aho maze kuba mukuru nge uko ngenda njya mu yandi madini, numva ko bidahagije ko mu bakatolike kubera ko babatiza mu gahanga, bidahagije ko naba ndi umukiranutsi, ahubwo nshobora gukizwa neza ari uko mbatirijwe ahantu babatiza mu mazi menshi. Utarakomeza wenda nashaka kubaza ese icyo gihe wabaye uri umunyagatolika kugira ngo ujye guhindura ujye kubatizwa mu mazi menshi, ni abantu bari babiguteye cyangwa nibyo wiyumvishemo wari kumva ko urumva najyaga ndomoka nkajya mu madini atandukanye, noneho njya babimbwiye nko mu buhanuzi. Uko nagendaga muri bambwiraga ko Imana ishaka ngo ko nkizwa nkiranuka mu gato no ku kanini, aho ndi atariho inshaka. Inshaka hari ubundi inshaka ko nkiranuka ngo ku gato no ku kanini, kandi aho ndi bitashoboka, ahubwo ari uko ngomba kubanza nkabatizwa no mu mazi menshi. Kandi mbona mu idini rya Katolika ntago babatiza mu mazi menshi, binsaba rero ko mpindura icyerekezo cy'idini nkahindura irindi ribatizwa mu mazi menshi, koko kubera ko numvaga mfite inyota yo gushaka Kristo. Naravuze nti koko birashoboka, kuko numvaga ko icyo gihe nkiyumvamo ubunyabyaha, ndavuga ariko birashoboka ko bo ahari bari hariya bo bashobora kuba koko bakijijwe by'ukuri, ari ngewe icyo mbura ari ayo mazi menshi. Ubwo rero naragiye ngeze mu idini nahise njya mu idini rya Deperi, ngezemo ndabatizwa, naho mbatizwa mu mazi menshi. Mbatijwe kabiri. Ariko njyewe Mutesi wa mbere wari mu Katolike n'uri muri Adeperi, nkabona ndi wa wundi. Wenda bandeberaga inyuma bashobora kuba barabonaga narahindutse, kuko nahinduye icyo navuga ngo ni nk'uko hari buri dini rigira imyemerere. Nahinduye uko nagaragaraga, ngendera ku myemerere ya Adeperi, nogosha imisatsi, nkaho bibaye ngombwa ko ntega igitambara nkagitega, kwambara imyenda miremire, ibyo byose nkabyubahiriza. Ariko njyewe imbere nkumva n'ubundi sindakizwa pe. Nubahirizaga y'idini, ariko nkumva ntibihagije njyewe ko njyewe imbere nkishijwe. Noneho hari naho nageraga nk'umuntu akambwira ngo duhe ubuhamya bw'uko wakijijwe, kubera ko abantu benshi bajya mu madini baba bavuga bwa buhamya busa nk'ubukakaye, nari umusinzi, nari indaya, nari iki. Noneho rimwe n'umuntu yabimbaza nkumva buzi icyo mvuga, kuko ndabona uwo nari ndiwe mbere, kuko nge nibaraga muri ba bantu bafite ibyaha nakita bito bikeya,
bambaza ubuhamya bakambwira ati uri muratubeshya tubwiza ukuri wavuye hehe kutasambanaga kutari umusinzi ko utari indaya ni igiki cyatumye ufata icyemezo cyo gukizwa nkagerageza kubabwira ibyo by'umubatizo ariko bo ntago kuko negeze kugirana impaka n'abantu barambwira ati oya uratubeshya tubwiza ukuri ntago urakizwa nta buhamya ufite kandi koko nanjye nareba nkumva nta buhamya no kuko hari uko twabwirwaga ko ubuhamya ari nabwo abenshi bakundaga bwo kuvuga nari indaya nari umusinzi nari umujura ibyo byose rero ntabyo nari ifite ariko noneho nge nakireba n'ubundi nkabona ndi wa wundi nari ndiwe nkiri muri katolike ngeze no muri ADPR mbona nta na kimwe gihinduka ubwo rero byarushijeho ahubwo nge gutuma ngira intambara nyinshi ku mutima nkavuga kuki ngerageza nkumva ntibikunda nagiye mu misozi nkamanuka nkajya mu imisozi itandukanye ya hano mu Rwanda yaba mu ntara ahari ntara nta ntara nimwe ntagezemo mu Rwanda nabihamya rwose nta nimwe wenda sinazizengurukaga zose ariko imisozi yose iri mu ntara yose basengamo mu Rwanda nayigezemo ngiye gusenga kandi ubwo numvaga ko ndi gusenga koko wenda numva ko nshaka kugira ngo mbe uwundi mpinduke ariko bikanga nagiye mu mazi nagiye mu buvumo aho numvaga bavuga ngo bavuga Imana nkagenda ariko biranga ngiye nkumva ngewe imbere sinkijijwe rero naje kugirirwa ubuntu ngira umugisha wo guhura n'umuntu rero ukijijwe icyo gihe ntago nagiye ngenzi ko bagiye kumbwiriza ubutumwa bwiza nagiye nsabye umuntu randevu ngo adusengere hari ukuntu twavuga ngo ndumva nakamutse ngo amavuta ngo yashize tumusaba randevu yo kudusengera twari ndi kumwe n'undi muntu w'inshuti yanjye turamubwira turashaka kakajoro k'uyu munsi kose tukanogonora udusengere dufite n'ibindi byifuzo bya bindi byo mu isi twifuza kadusengeraho turagenda rero tuhageze aho kugira ngo atubwire ibyo ngibyo atangira kutubwiriza ubutumwa bwiza rero nta kindi ni ubutubwira ko Kristo yadukijije ni ubutubwira ko uko twahindutse intungane tutabihesheje natwe ubwacu ahubwo tubiheshejwe no gukiranuka kw'Imana ubwo rero atangira kubituganiriza ngewe mu by'ukuri nari umunyabyaha urushye cyane kuko nari naragerageje naranazengurutse mu madini ayo ngaya abiri ariko nkabona ntibikunda ibyo byose abantu ntibatekerezaga ko ndushye gutyo kuko nibyo nashimaga ku munwa byari ikinyoma nta mahoro nari narigeze mbona yuzuye kandi utarasambanaga n'ibicyumvaga bigucira urubanza ikintu cyanciraga urubanza nuko nabonaga ko nubundi byaha nabwirwaga muzi ko nayoborwaga n'amategeko kandi burya amategeko niyo aducira urubanza kandi bakavuga ko ijambo ry'Imana rivuga ko iyo wishe itegeko rimwe mu mategeko 10 yose uba wamaze kuyica njye rero nagendaga nk'umuntu ushaka kubahiriza amategeko ariko bikarangira n'ubundi nyishe nkavuga nimba itegeko rimwe kuryica bihagije ko yose wayarangije ni igiki nakora kugira ngo aya mategeko nyubahirize ndakigerageza kirananira nicyo cyatumaga igihe cyose niciraho urubanza noneho nsanga ari aho nabaga narayicaga naho ngiye narinzi ko ngiye kuyubahiriza we nabati nimbatizwa muri aya mazi menshi hari izindi mbaraga zizanzaho zituma mbasha gushobora amategeko cyangwa se no mu byo nkora nkakora ibyiza mbasha kuma ijuru ariko ndabibura rero icyo gihe ikintu cyatumaga nkora nicira urubanza rero nza kubwirwa ko kugira ngo noneho mbwirwa ko amategeko ahubwo ari yampamiriza ko ndi umunyabyaha wenda turakomeza aho ngaho ndagira ngo unsobanurire neza ikintu cyakwemezaga ko wumva n'icyakwemeza ko udakijijwe n'igiki ikintu cyanyemezaga ko ntakijijwe nuko nyine ayo mategeko ariyo nari nabwirwaga ko ngomba kuba umukiranutsi nta munyabyaha uzajya mu ijuru kandi nkabyisangamo
wabyiyumvagamo umutima wawe nkabyisangamo nkisanga navuze nabi kandi nkasanga Imana mu mategeko singomba gutukana kandi rimwe nkisanga natukanye yaba ibyo ntanatekereje nkabyisangamo nkibaza ese ni igiki nakora kugira ngo mbe umukiranutsi nkavuga n'ibyo aribyo byose wenda ubwo nkiri mu idini ndacyari umwana wenda sinzagera aho bikunde ko mbasha kubaho ntakora ibyaha amategeko atakindega mbasha kuyakurikiza uko 100%, ariko umutima wanjye ukancira nyine urubanza kubera ko aya mategeko ntayashoboye nyica umunsi ku munsi nicyo cyatumaga nibonamo ubunyacyaha. Ndero mpuye n'umugabo aza kunsobanurira ko kuba umunyabyaha atari uko nakoze ibi twita icyaha cyangwa se uko kwica amategeko, ahubwo kuba umunyabyaha kuva mu ivuko ryanjye nari umunyabyaha ntaranabikora kubera ko nyine kuva Adamu wa mbere yaba umunyabyaha nanjye nari ndi muri uwo nguwo kandi ibyo bintu nari isanzwe mbyumva bavuga ngo twavukanye icyaha cy'inkomoko ariko simbitindeho. Menya rero ko kuba icyaha Adamu yakoreye muri Edeni ari cyo gusuzugura Imana cyatumye twese duhinduka abanyabyaha. Noneho ndibaza noneho agera n'aho dusobanurira ko noneho kugira umuntu aba umukiranutsi atari we ubyishakamo ubwe, ahubwo yakira. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo mushake gukiranuka kw'Imana ngo ibindi byose nibwo muzabyongererwa. Ngirirwa rero ubuntu bwo kumenya ko gukiranuka nshaka atari ukwanjye kuko uko nashakaga mbere kwa ari ukwanjye, ariko ngirirwa umugisha wo kumenya ko noneho atari ukwanjye gukenewe, hakeneye gukiranuka kw'Imana kuko niko kuzuye, kuko Kristo niwe utarigeze akora icyaha kuva yagera mu isi, niwe utarigeze ugiraho umugayo n'umwe. Rero nza gusobanukirwa ko Kristo ubwo bwiza bwe yaje kubuma ari bwo burya yaziraga agakubitwa agashenjagurwa kugira ngo njyewe munyabyaha wananiwe n'ayo mategeko wanduye kuva mu bworo bw'ikirenge kugera mu bwonko, ariko ari icyo yaje kuzira kugira ngo njye mpinduke umukiranutsi nguranira mpe ubwiza bwe, njye muhe ububi bwanjye abuhanirwe. Burya ku musaraba ngo nibwo Yesu yahanirwaga, nibwo yaziraga kugira ngo ampindure umukiranutsi ntabiheshejwe nanjye ubwanjye ahubwo mbiheshejwe nawe ubwe. Rero uko niko gukiranuka mpamiriza abantu mfite, ntago ari ukwanjye nka Mutesi, mfite gukiranuka kw'Imana. Hari abantu bajya babyumva nabi bakumva duhamya ngo turi abakiranutsi agahita wajya kukurebera mu myitwarire wenda runaka niya kera yanashize ati wowe narinzi umeze gutya se ubwo wambwira iki, ariko ntago twe dufite gukiranuka kwacu bwacu ahubwo dufite gukiranuka kw'Imana, ariko duheshwa no kwizera amaraso ya Yesu Kristo yatumeneye ku musaraba. Wenda ndagira ngo maze akabazo kamwe cyangwa tubiri, ndagira ngo nk'ishusho y'ubu ngubu kumeze mu mutima wawe nuko wari umeze icyo gihe, ese bitandukaniye he nuko wari umeze ukurikije uko wiyumva nuko wari umeze mbere ukiri gushaka Imana? Ikintu cya mbere navuga ngo cyiza kuva nkijijwe, navuga ngo nicyo kintu cyiza cya mbere kubera ko mfite amahoro aturuka ku Mana atari yandi ntabwa nuko nabonye ibintu, ntabwa nuko wenda nashatse nkaronka nimba hari ibyo nkora, ahubwo mfite ya mahoro kuko iyo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza aguha ya mahoro amwe abenshi bajya basoma muri Bibiliya bakayoberwa yariyo, mba numva nishimye. Ikindi hari n'ibintu Kristo yagiye ahindura muri jyewe, yaba muri kamere yanjye bwite, mu myitwarire yanjye uko nitwaraga, mba numva hari ibintu bihinduka, yaba uko nitwaraga mu bantu, kwishyira hejuru,
kumva wiyemeye bitewe nuko wibona. Ibyo byose Kristo rero agenda byica iyo ari muri wowe, kuko ibu tuba ni Kristo uriho muri jewe, ntago ari je ukiriho nkanjye, nabaye icyaremwe gishya. Ni Kristo rero uriho muri je, nimba ariho muri jewe rero hari byinshi akorera muri jewe. Ndetse na za mbuto izo twita ngo ni imbuto z'icyaha, izo ariyo kamere yacu agenda azica muri twebwe. Rero mfite ayo mahoro kubera ko icyambere sinkibonaho icyaha. Nimba ntakibonaho icyaha cyanciraga urubanza cyatumaga mbura amahoro, urumva ko ndamahoro, ndatuje, numva ndi umuntu w'agaciro, numva nikunze, numva nta bwoba mfite bw'urupfu, mba numva mbese mfite ubusabane n'Imana. Ndetse nkumva naho naba icyaza cyose nta cyankanga kubera ko ndi kumwe na Kristo, naba ndi muzima cyangwa n'igihe nzaba natashye ntakiri muri ubu buzima, nzaba mfite ijuru. Mbese ndi mu ijuru, ariko ndi mu isi kandi ndi no mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Nagira ngo nkibariza akantu kamwe nk'abadukurikiye bashobora kubaza ati tukuzi kera ko wari umeze, ni nk'izihe ngeso wumva ushobora guhamiriza abantu zari ziri muri kamere yawe ubu ngubu ubona ko kugenda utsinda? Ikintu cya mbere nari umuntu abantu banzi, nagiraga amahane menshi cyane. Ikindi nagiraga n'umushiha mwinshi, nkagira n'umwirato. Narirataga, numvaga narasuzuguraga. Nari umuntu wirata, nkumva nsuzuguye abantu, nkumva. Ikindi nagiraga kamere y'umujinya nyinshi. Umuntu yaba akimbwira n'akantu gato tukaba twagapfa, nkahita mbigira ibintu birebire. Ikindi nari umuntu nje guhamiriza hano abantu, nari umuntu urakazwa n'ubusa ku buryo nahoraga ndwara depression. Nahoranaga indwara ya depression kubera ko urumva akantu kose nimba kaza niyo nta mahoro ufite, n'ibyo mu isi birakuzonga. Rero kuva nakakira Kristo byampaye amahoro, depression narayikize pepepe, ndi umuhamya. Ikindi nsigaye numva mfite amahoro, wambwira nabi kubera ko nasobanukiwe. Nimba wenda n'urugero umuntu utarakizwa mbwiye nabi cyangwa akamvuga amagambo, ya kamere yo guhita nzamura umujinya, menya impamvu y'ububimbwiye. Ububimbwiye nimba nta mahoro afite, iyo nta Kristo ufite nta n'amahoro bufite. Mpita mbasha kumwakira nkavuga nta kindi yampa, ntacyo afite cyo kumpa, ibyo afite n'ibyo ampaye. Yewe hari n'umwana twakoranaga ariko we nkamuvumbukana, namuvumbukana akambwira ati ariko kuki uvuga ko wakijijwe ariko ukaba waranze guhinduka? Ati ubwo muba mukijijwe biki? Nagera hirya nkavuga ariko se mugani we, undi ubu nakijijwe biki ko numva n'ubundi yakamera ivumbuka yirukanka nk'uko na mbere yavumbukaga. Ariko hari ikintu Kristo uko uvanyemo no kudukiza urupfu rw'iteka, agenda acubyana ya kamere. Kuko niba uri gukorera muri jewe, ntago ari jewe Mutesi ukibereyeho, ni Kristo uriho muri jewe. Nimba Kristo rero yaje, aba yaje gukora imirimo myinshi muri jewe n'igihe nkiri hano mu isi. Kuko igihe turi hano mu isi dufashe igihe mu ntambara, ariko izo ntambara n'ibyo byose bya kamere agenda byica. Ukagenda wajya ugira ya mahoro ya nyayo y'ukuri. Nukuri mfite amahoro. Ntago hari igihe twajyaga tuvuga ngo amashimwe y'Imana ngo ntago umuntu yayavuga uko ari, ngo urabivuga ariko ukumva ntibigeze ku kigero wumva wagakwiriye kuba abantu bese wabivuga. Twabyandika ntitwabona aho tubyandika, inyanja zose zakama ni ku muririmbyi yavuze, ibyatsi byose ngo tukandikaho ntago byakwirwaho. Rero ni ibintu n'amashimwe, si cyetse umuntu wakijijwe niwe ubasha kubyumva, ariko n'utarakizwa namubwira ngo nukuri inshuti yanjye, ugize umugisha wakizwa, kuko niho amahoro yo mu isi yose
ari ay'abantu babuze, yaba yo mu ngo, yaba mu buzima busanzwe. Abantu mu isi nta mahoro yo mu isi yuzuye ahari, ariko iyo ufite Kristo ibyo wabonaga bikugoye ubona bigenda bikemuka. Uracuruza ugahomba ukumva neza ubuzima burarangiye, ariko iyo ufite Kristo n'iyo ibyo byo mu isi bidakunze, ya mahoro ya Kristo ahora guhumuriza. Ntago wumva bicitse, ntago wumva isi kurangiriyeho, ntago wumva depression ntizizamuka, kubera ko ufite amahoro aturuka ku Mana. Rero nicyo navuga ngo cyiza cya mbere, kuko abantu mu isi babuza amahoro. Abantu mu isi ari umutunzi abuza amahoro. Umutunzi w'ibyo mu isi, ntago ndi kuvuga umutunzi w'ibyo mu ijuru, kuko umutunzi w'ibyo mu ijuru ni twebwe twakijijwe. Ariko abatunzi bo mu isi babuza amahoro, abakene babuza amahoro. Nta n'umwe ufite amahoro uretse uwizeye Kristo wenyine, ni ufite amahoro yuzuye. Rero niyo nifuriza n'abandi bose batarakizwa ngo nabo bagire amahoro yuzuye. Soza ikiganiro cyacu nagira ngo wenda twikora akantu ni nk'iki ubona kuri ubu ngubu mbese cyakubuzaga amahoro kikaba kitakikubuza amahoro ko wabasha kugitsinda umaze kwakira ubutumwa bwiza? Ikintu cya mbere, muri kamere yanjye nyine nababwiye ko nagiraga iyo kamere y'umujinya, kuzamuka vuba. Burya nimba umuntu agira kamere izamuka vuba, ukunda guhura n'abantu mukunda kugirana ibibazo, uhora iteka ryose ufite abanzi. Ntabwo ibyo bintu bikibaho. Ikindi naranabeshyaga cyane, ni ukuri sinjye kubabeshya kugira ntibinampundira. Nanjye nikanze, hari ibintu nikanga byarashize muri jye. Ikindi, nk'iyo nabaga mfite ikibazo, tubare mu kazi ntibyagenze neza, mfite umuntu urwaye se, nari umuntu utakaza amahoro vuba, nkumva byacitse, nkumva ndapfuye, nkavuga Mana yanjye biragenda gute? Ntago nyitakaza ayo mahoro, niyo byaba ari hahandi abantu babona ko byacitse. Ubu nta kibazo na kimwe cyakubuza amahoro? Umva habe, ndabihamya n'umutima wanjye, nta kintu kikintakariza amahoro. Wambwira ngo ufite umwana umeze nabi, ndabibona nkabona ko ari bya n'intambara nyine za hano mu isi, kandi izo ntambara tukiri mu isi tuzaguma duhure nazo, kandi njye nta n'ububasha mfite bwo kuzihindura. Byakira uko byaje, ariko ntibinjugunyira amahoro, byarangira nkabishimira Imana, ubundi ubuzima bwanjye bugakomeza. Mbayeho rero mu mahoro, nta kintu kikinjugunyira amahoro. Ese itekereje ukabona tuvuge nk'abantu mwaba muri kumwe musengana, ni nk'iyi shyaka wumva ugize kuri wowe? Ku bwanjye mba numva umuntu wese uvanyemo, yaba n'abo twasenganaga cyangwa abonzi cyangwa se umuryango wanjye, bitewe n'ibyiza nahuriye mu Gakiza, naboneye mu Gakiza, mba numva umuntu wese nabimuha, nubwo Agakiza ari impano y'Imana, rimwe na rimwe nagerageza kubiha umuntu ukabona abifashe ukundi, ntabyumve, akumva ko wayobye, akavuga ati ibintu byanyu ntago bijuru, ubwo se umbwira gute ko uri umukiranutsi? Umbwira ute se ko uri umuntu Imana ikwishimira? Nyine akakumvisha ko we ari umunyabyaha, mu isi nta muntu w'umukiranutsi ubaho, ibyo ari ukwishyira hejuru. Wanagerageza wenda no kumubwira ati ntago gukiranuka mfite ari ukwanjye, ni ukwa Kristo, ariko ukumva ntabyumva, ati se birahagije gusa ko nizera nkaba mbaye umukiranutsi. Ariko mu by'ukuri jye icyo mbifuriza ni uko bakizwa, bakakira Yesu Kristo nk'umwami utari uw'amagambo, wa wundi uri mu mitima yabo. Twavuze kenshi uwo mu magambo, tukanashima Imana ngo Imana ishimwe ko yampaye agakiza, kandi mu by'ukuri ubizi neza ko ntako. Rero njye ndifuriza abantu ko bagira Kristo uri mu mitima yabo, agakiza kanyako, atari ak'igipindi, atari ako ugenda wumva mu bantu nawe ukagenda wigana ibyo bavuze. Rero niwe mbifuriza,
ni nawe nifuriza isi yose, umuntu wese uri ku isi, kuko ako gakiza kageze mu isi nta n'intambara zakongera kubaho, nta bibazo byinshi, ingo zakubakwa neza, abantu babana neza mu mahoro, kuko niwe mahoro. Nimba rero yageze muri wowe, nawe uba uri umunyamahoro. Mbese uba uri intumwa mu cyimbo cya Kristo, uba uri umuntu udasanzwe, kubera ko uba ufite ibyasezeranijwe n'Imana. Rero nicyo nabifuriza. Murakoze cyane, Imana igumugisha, kandi dushimira abatugiranye ku biganiro byacu. Namwe murakoze cyane.